Turabasuhuje bakunze ibiganiro bya Gudu TV Rwanda, aho muherereye hose mukomeze kugubwa neza cyane. Uwiteka bishimire, aho muri mu mpande enye z'isi, nyagasana bishimire, abari mu Rwanda, abari Burundi, abari muri Kenya, abari muri Tanzania, abari Uganda, abari Malawi, abari Mozambique, mwese mugubwe neza cyane, abari mu Burusiya, abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Amahoro y'Imana abane namwe. Shalom, shalom. Niba mwarasogongeye rero mukamenya neza yuko Umwami Yesu agira neza, nimumwegere, niwe buye rizima ryanzwe n'abantu ariko ku Mana ryaratoranyijwe ribi ry'igiciro cyinshi. Umuhanzi Meddy ari mu mashimwe menshi cyane, dore ko yamaze gusogongera neza akamenya yuko Umwami Yesu agira neza, akaba yaramwegereye. Yesu yamubereye ubuye rizima nk'uko Meddy ari kubigaragaza mu byishimo byinshi cyane, dore ko ubu ngubu Imana yabunguye umwana. Umuryango wa Meddy urishimye cyane, dore ko uri mu mashimwe menshi kugeza ubu. Indirimbo yabo yongeye yahitinze, indirimbo yabo imaze kugeza views miliyoni eshatu. Indirimbo yitwa Niyo Ndirimbo Gospel Music, benshi bavugaga yuko ntaho iyi ndirimbo izagera, dore ko basekaga Meddy cyane ngo yavuye muri Secular Music yinjira muri Gospel Music, bavuga yuko ntacyo azigezaho, ntacyo azageraho. Ariko ngo kwegera Umwami Yesu bizamugezaho byinshi cyane kuri we. Indirimbo ye yongeye kugira views miliyoni eshatu mu gihe kingana n'ukwezi gusa, miliyoni eshatu zirenga. Uyu muhanzi Meddy akomeje kugaragaza yuko ari umuhanga cyane. Uyu Meddy agiye gutuma miliyari z'isi zakira impinduka, miliyari z'isi zongera kubyuka. Abari baguye, abari baraguye bagiye kongera babyuke, bongere bajye mu nzira nziza cyane yo gukorera Imana, dore ko ari kugenda avuga ubutumwa hirya no hino ku isi mu ivugabutumwa rye ry'indirimbo ye. Niyo ndirimbo irimo iragenda ibikora hose, iri kugenda irushaho kwamamara ndetse no kwamamaza inkuru za Yesu Kristo neza, agaragaza yuko yateye intambwe akava mu by'isi akajya mu by'ijuru, agaragaza yuko Imana iri kumushyigikira cyane bikomeye. Aho indirimbo ya gospel imaze kugeza views zirenga miliyoni eshatu, bigaragara yuko iyi ndirimbo iracyazamuka. Ni indirimbo nziza cyane benshi bakunze ya Gospel Music, benshi barayikunze cyane. Bakunze rero ibiganiro bya Gudu TV Rwanda, turabashimiye cyane. Mwibutse utarakanda kuri subscribe, nicyo gihe cyo kubikora, ukaba uteye inkunga ibiganiro byacu byose. Shalom, turabakunda.